Yes, reka mbashimire kandi mbahe ikaze mwebwe mukomeje gukurikira Ubusesenguzi TV. Nk'ibisanzwe, ni Vega wanyu, ndabakunda cyane, mbahaye ikaze rero. Mu by'ukuri hari igikorwa cyangwa se imvugo iri hanze aha ngaha. Israel Mbonyi, ntabwo ndi bubatindire cyane, ndakubita mbanguranya kugira ngo byihute. Israel Mbonyi biri kuvugwa ko mu by'ukuri afite umukunzi muri ako ka mwanya, kandi benshi twose twibaza, ibinyamakuru bigiye bitandukanye yagiye ajyamo, bagiye bavuga: "Ese Israel Mbonyi bimeze bite?" Bamubaza ati: "Ufite umukunzi?" Agahakana bati: "Nta mukunzi mfite, nta bihari." Benshi bakamutunga urutoki ngo Israel Mbonyi inyogosho ye ntabwo ari iy'umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Benshi bamutunga urutoki, ariko se nkibaza ubundi gute batunga urutoki umuntu bitewe n'ibyo yishimiye? One, yishimiye wenda kwiyogoshesha kuriya. Ese Imana hari abo yabwiye ngo, hari ahantu handitse muri biriya ngo muziyogosheshe gutya? Kuki se noneho n'aba bandi bafite ziriya nyogosho bafite indi myitwarire batareba ko yabyiyogoshesheje ngo bamukurikirane, nabo bavuge ati: "N'umukozi w'Imana yitwara gutya, reka duhinduke"? Kuki batabigenderaho? Nakunze cyane uburyo Pasita Theogene Nyakwigendera, mu by'ukuri aho ari Imana imutuza heza, yajyaga yisanisha na bariya bana bo ku mihanda, bakagira icyizere cy'ejo hazaza, bakagira icyizere cyo kuzabaho. Noneho nkibaza, Israel Mbonyi nimba yiyogosheje kuriya, hari abantu biyogoshesha kuriya kubera uburara, reka tubyemere ko bibaho, ariko se kuki batavuga turiya n'umukozi w'Imana, reka natwe duhinduke, kuko yiyogoshesha nkatwe, yisanishije nkatwe? Ese uko yiyogoshesha byatuma aterwa ibuye? Ni ikintu mu by'ukuri dukwiye kwibaza. Ntabwo ntekereza ko twagakwiye kumutera amabuye, ntabwo ntekereza ko twagakwiye kumutunga intoki, ahubwo ntekereza ko twagakwiye kwibaza ngo ibyo akora nibyo bya bindi bavuga ngo uko ndi nyuma ntutekereze ko ariko ndi n'imbere, numbona nsa nabi ntiwumve ko no mu mutima cyangwa mu bikorwa byanjye bisa nabi. Niko ari, niko agaragara. Ntabwo ngewe nemeranya n'abantu bamutunga urutoki bavuga ngo inyogosho ya Israel Mbonyi iteje ikibazo. Ubwo nari ngarutse ku biri kumuvugaho ubu ngubu. Israel Mbonyi numva atari ikibazo cy'imikorere yiwe, cy'imyambarire ye, cy'inyogosho ze, ahubwo ikibazo bo numva ikibazo kiri ku bamutunga agatoki. Mu by'ukuri rero ndaza kugaruka ku by'urukundo rwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi bari kuvuga ko ari mu rukundo n'umukobwa uri muri Kenya w'Umunyarwandakazi witwa Uwase Vanessa. Ku bantu bakurikirana X cyangwa se Twitter, nk'uko abantu benshi bayizi kuri Twitter, ariko ubu ngubu izina ni X, mu Uwase Vanessa ni umwe mu by'ukuri mu bakobwa bajya baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Uburyo abikoramo ni nka kwa kundi bwa buryo ushobora kuza ku mbuga nkoranyambaga ugafata amashusho, agafata ibikoresho, agashyira mu by'ukuri ku muhanda aho abantu banyura ari benshi, hari urujya n'uruza. Yamara gufata ayo mashusho akaririmba, akaramya, abantu bakaza bagafatira ubutumwa aho ngaho ku muhanda. Nta hantu bavuga ngo aha ni point, aha ngaha niho nkorera. Oya, ashobora gufatira ubutumwa aho ngaho ku muhanda, akaba ariho anyuza ubutumwa bw'Imana, benshi bagakirizwa aho, benshi bakakira ubutumwa bw'Imana aho ngaho, ndetse hari n'abo banyurwa bakanezerwa cyane, bakinjira mu mwuka cyane, ugasanga mu by'ukuri bamuhaye n'amafaranga aho ku muhanda. Twavuganye n'umuntu wari uri mu gitaramo Israel Mbonyi yakoreye muri Kenya, atubwira ko Vanessa Uwase yagizemo participation nini, yagizemo uruhare runini. Bavuga ko yaririmbyemo, bavuga ko mu by'ukuri yagizemo uruhare rukomeye. Mbonyi ni umwe mu bantu bakundwa cyane. Reka tuze turebe mu by'ukuri Mbonyi ni uruhe ruhare afite, haba mu gihugu imbere no hanze yacyo. Mbonyi rero mu by'ukuri ni umwe mu bantu bakunzwe hano muri iki gihugu. Njyewe nahoze ndeba Mbonyi, Israel Mbonyi ni umwe mu bantu, noneho sinzi no mu kabari ujya gufata icupa ugasanga Israel Mbonyi bamucuranze, ifite n'icupa rya Mützig aho ngaho, liqueur imeze neza, umuntu akaba ari kuririmbira indirimbo ya Israel Mbonyi, ari kwicuranga, ari kuyibyina, kandi ni indirimbo yo kuramya. Ugasanga ni Nasira arayiririmbye ku migezi irimo mu kabari. Ahubwo mbona Israel Mbonyi afite ibibazo byinshi, Israel Mbonyi afite ibigeragezo. Kuko impamvu ngiye nkubwira gutyo, Israel Mbonyi iyo urebye uburyo akundwa, Israel Mbonyi ni wa muntu ukundwa n'umukristo wa original. Israel Mbonyi ni wa muntu ukundwa n'umwana wo ku muhanda wiberera mu kiraro. Israel Mbonyi ni wa muntu ukundwa n'umukozi wa leta uri mu biro, usanga ari gucuranga Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni wa muntu ukundwa na ba bandi mvuga bakora umwuga w'uburaya, reka mbivuge gutyo ko niko kuri guhare. Ugasanga ari kumucuranga, ari mu cyumba, muri chambre, ariko ari gucuranga Israel Mbonyi. Israel Mbonyi mu by'ukuri ni umuntu ukunzwe cyane hano mu gihugu. Israel Mbonyi nujya muri politiki usanga abanyapolitike bamukunda cyane. Israel Mbonyi nujya mu bakinnyi b'imipira usanga bamukunda cyane. Israel Mbonyi nujya mu bakinnyi ba filime usanga bamukunda cyane. Israel Mbonyi afite igikundiro hano mu Rwanda. Israel Mbonyi yabanje kuririmba indirimbo z'Ikinyarwanda, abanza kwigarurira imitima y'abanyagihugu cyangwa se y'abantu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Nk'aho ibyo bidahagije, gutanga ubutumwa kumva ururimi rw'Ikinyarwanda gusa, ajya noneho mu mahanga, akoresha ururimi rw'Igiswahili nk'ururimi mu by'ukuri nk'ururimi rwa Afurika. Nzi neza ko nyuma y'ibi ngibi, namara kwigarurira imitima y'Abanyafurika, azajya nibura agakoresha ururimi rw'Icyongereza. Mbonyi rero n'ibyinshi bamuvugaho mu rukundo na Uwase Vanessa. Naho se nsome ejo bundi ku butumwa bwa Uwase Vanessa ku mashusho, uriya abakozi b'Imana kugira yerure ngo ari mu rukundo ni ibintu bigoranye cyane. Yashyize ifoto ari kumwe na Uwase Vanessa, yandikaho ngo "friend to keep", cyangwa se inshuti yo kwitabwaho cyane, yo kurinda. So reka rero mbashimire mwese twabanye, muri ab'agaciro cyane. Nshimira mwebwe mudukurikirana umunsi ku wundi, mbasabira uburame n'ubugingo. Imana ikomeze ibane namwe. Niba bitameze neza uyu munsi, ndabizi niko isi igenda. Uyu munsi ushobora kuba utamerewe neza, ejo bikagenda neza, cyangwa uyu munsi ukaba umerewe neza, ejo bikanga. Wowe rero uri muri situation itari nziza, humura, Imana irahari kandi ejo bizagenda neza. Senga cyane wizeye, bizakunda. Ciao ciao.